Mbanje kubasuhuza izina rya Yesu. Ndizera ko mukunda kudukurikira cyane kuri iyi channel yacu. Cyane cyane turabararikira kujya mukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibacaho gatanu kuri gatanu. Nta gihe kinini gishize tuvuga uburyo tuzajya dushyiraho episode y'ubuzima muntu, cyangwa se amateka aba yarabaye ku muntu, cyangwa se ubuhamya buba bufitwe n'abantu batandukanye. Ni channel yacu muzajya mukurikiraho ibiganiro by'abantu batandukanye, ndetse n'ibindi, zimwe mu nkuru z'ingenzi cyane cyane ducukumbura mu bitabo. Ariko turabifuriza kujya mukanda subscribe kugira ngo mujye mudukurikirana, kubera ko uko twauploadinze ikiganiro kijye kikunyuraho gatanu kuri gatanu. Mbanje kubashimira. Hari uwigeze kudusaba ko twakora season y'ibiganiro by'abantu bafite ubuhamya, kuko batwandikira ari benshi. Turabashishikariza ko muzajya mukurikirana ibiganiro byacu, ariko tugiye gutangira episode y'ubuzima muntu. Hari umuntu uba waranyuze mu buzima butandukanye, ubwo buzima bukaba burimo isomo runaka rishobora gufasha umuntu. Buriya kugira ngo tubeho, akenshi tubaho ariko twigira ku byabaye, bikadufasha gutsinda amateka y'ejo hashize, kubera ko umuntu iyo akoronejwe n'amateka y'ejo hashize, byanga bikunda bishobora kumwaffectinga gutera imbere. Rero twigira ku byabaye ndetse n'ibizaza, bikadufasha kugira aho tugera. Ndabashimiye kandi ndabakunda cyane. Ndizera ko iyi channel yacu izabafasha, kandi namwe muzadufasha kugira ngo abantu benshi bagire icyo batangaza ku butumwa bwabo, ku ruhare rwabo. Ni byinshi turajya tubona aha hantu. Ijambo ry'Imana naryo rirajya ritambuka aha ngaha. Dufite abakozi b'Imana benshi babidusaba, dufite n'ubuhamya bwinshi bwo gutanga. Turabashimiye, twizeye ko muri kutumva. Naho ubutaha. Wowe utarakanda subscribe kuri iyi channel yitwa Network Empire, turakwinginga cyangwa se turakubwira gukanda subscribe kugira ngo buri kiganiro cyacu, haca ibiganiro byinshi, ariko ikiganiro kijya gicaho kijye kikugeraho gatanu kuri gatanu. Turabashimiye, murakoze.